Bimeze bite? Motari ko waparitse nabi. Ese bavuye no mu mana? Ariko mwaranzengereje, mwaranzengereje. Ubu hano hantu mparitse nabi? Ubona ahantu he waparitse? Ubu hano hantu mparitse, ngenzanye umugenzi, muzanye iwe, ngo yaraje, hari umuntu ngo yaraje kukureba hano. Hano ntabwo Nari hemewe. kumushyira hanze y'igipangu. Se hano ndi mu gipangu? Hano Aha ngaha biremewe. Aha hantu Waparitse kandi nabi. mwaranzengereje, njyewe sinzi. Waparitse nabi, uratinya Umva, ukabwira twubahane, inzego twubahane, z'ubuyobozi twubahane. ngo barakuzengereje. Soni, uzi ko mwaranzengereje? Ahubwo wowe Mwaranzengereje njye. Waparitse Buri nabi. munsi ndaza ngo waparitse nabi, ngwe moto yamvana he? Reka banza nyishyure. Zana ibyangombwa byawe. Manza unyishyure, gera kuri moto, gera kuri Zana ibyangombwa byawe. Manza unyishyure. Zana ibyangombwa byawe. Ntabyo Motari. nguha, ntabyo. Waparitse Ntabyo ahantu naguha. kwanza waparitse nta nubwo hemewe. None se Gute se hano hatemewe? Hano si mu rugo rw'umuntu? Mugenzi. Mu rugo rw'umuntu biba byemewe. Mugenzi, hano ni wa mubwenga ahaguparika. Agomba kongera akanyuza ku kazi nkabona kumwishyura. Kwanza nta nubwo aho kugeza hano ntabwo ari. Uyu ari umbwiye ngo mparike hano. Kandi ari Si wowe kuvuga ngo yuko mparike hano. Byemewe kandi ubizi ko Motari, hatemewe. tujye ku kazi, ahubwo ndi gukererwa. Ahubwo Umva, twubahane. Ari Mvira kuri moto, nitegere indi. mvira kuri Motari, moto, umpe motari. amafaranga yanjye. Ari kutubwira yuko Mwe mwitonze, atari amaze nyishyura we. amafaranga yanjye, ibindi turabivugana nyuma. Motari. Ako se motari, turagucira bugufi. Njye mwaranzengereje, mwaranzengereje kabisa. Kuko nawe Byose. Turagucira bugufi nawe ukazamura ijwi. Ngiye kuguha kasike yawe. Zana ibyangombwa byawe. Mpereza amafaranga yanjye. Ngiye kuguha kasike yawe nitegere. Mpereza amafaranga yanjye, gira Zana vuba. ibyangombwa byawe. Cyangwa nawe genda, n'ubundi niko mwabaye, ndabizi. Zana ibyangombwa byawe. Ntibakigira ibyangombwa ubundi. Njye ibyangombwa ndabifite, ariko ntabyo naguha. Mfite permis, mfite buri kimwe cyose, ariko nta kintu naguha. Kwanza kuramo kasike tuvugane. Ni isoni. Kuramo kasike. Nyikuramo se, nyikuramo, ariko mwabaye mute? Gazana Mwabaye ibyangombwa mute? nyine byerekana. Ibyangombwa ndabifite. Byerekane. Ariko sinabi, duhuye inshuro zingahe? Duhuye inshuro zingahe? Ko ufite agasuzuguro kenshi. Duhuye inshuro zingahe? Ndajya kukubara inshuro Eh? duhuye. Nubwo wambaye agapfukamunwa, ndakuzi, ndakuzi neza wowe, ndakuzi, urumva? Ubundi se Buri munsi wirirwa unyaka amafaranga ayo naguhaye yose ntabwo ahagije. Erega uba wakoze ibintu Maze kuguha bitemewe. amafaranga angana iki? Ni njye uyaha. Maze kuguha amafaranga angana iki? Ni wowe utuma uyatanga. Buri munsi nguha Hano hantu ruswa, nguha waparitse ruswa, ntabwo nguha ruswa, hemewe. nguha ruswa. Ibyo Ntabwo bintu ngiye hemewe. tubyubanireho, nta ruswa nzongera kuguha. Cyangwa se ubundi kwanza tunajyane kuri RIB, tumanze. Nanjye ndagenda nkurege naguhaye, ariko Gabanya mana iki. we, aka ni akumiro koko. Gabanya igihu. Aka ni akumiro Twebwe koko turi we. abashinzwe umutekano mu muhanda. Maze Hano kuguha amafaranga hantu angahe? wari guparika hari ahantu. Maze guha amafaranga Wari angahe? N'ubu ngubu wanuje kunyaka andi mafaranga? Ufite Cisha ikibazo make. cy'umwana? Cisha make. Ufite umwana wari kwa Zana muganga? ibyangombwa byawe. Umwana wari kwa muganga? Zana ibyangombwa byawe. Oya, nta kosa ndimo, ahubwo yamenyereye ko muhereza bitugukwaha, niyo mpamvu Wowe buri kuki munsi. uyitanga? Ndayitanga, nawe arayirya, tugende badufungane twese. Ahubwo si wagufunga. Si Wowe werekana uyirya? ibyangombwa, nta kindi. Nawe wayiriyeho, urumva? Erekana Nawe wayiriyeho. Erekana ibyangombwa. Si wizana ibyangombwa. Yaramenyereye, iyo gihe cyose iyo muhaye ibyangombwa byanjye kugira ngo abinsubize, abinsubize ariko muhaye 100,000. Ubwo si urumva, ntabwo nshobora kongera kumuhereza ibyangombwa byanjye. Wowe bimuhera iki kandi ubizi neza ko ufite ibyangombwa? Wowe kuki Buri munsi ansanga nta kosa ndimo, arabizi ko Akaza mbifite. akagufata. Si ubizi ko mbifite? Ubifite he? Si ubizi ko mbifite? Motari, jya ureka. Urabizi Icyo cyaha neza ko icyo cyaha uri ibyangombwa mbifite. Njyewe tugende tujye kwiripotinga kuri RIB, ndemera tugende badufunge. Icyo Ni cyaha- imyaka 5 ya ruswa, ariko tuyisangire Icyo twese, cyaha tugende uri tuyibanemo. kunshinza Urumva? ntabwo byemewe. Biremewe kuko njyewe Ntabwo byemewe. narayaguhaye. Narayaguhaye. Garagaza aho wayamereye. Ikimenyetso ndagifite, transaction ndayafite. Kizana. Iriho n'amazina yawe. Transaction ndayifite, iriho n'amazina Zana icyo yawe. cyangombwa turebe. Urumva, njyewe ibyangombwa Kizana. byanjye ntabwo nabiguha. Inswi. Ntabwo Okay, bihereze uriya. Ntibibaho. Umuhereze. Njyewe mugende muhamagare polisi mukuru cyangwa se Urashyira aha kamishana. ibyangombwa Muhamagare ntabwo. kamishana. Kandi ari twebwe. Niwe ndibuha ibyangombwa Ni twebwe. byanjye. Kandebe ko nawe. Menye ko Kwanza nanayikuyemo, kuramo nanayibitse, nta niyo naguha. Kuramo kasi. Muragira ngo munkubite inshyi zanyu ndaziyobewe. Tunakubwiye. Buri munsi si wari unkubita inshyi? Tukudiye nyine. Reba ejo bundi ukuntu wankubise urushyi, reba uburyo nari nifitiye ikibazo, ndi gushaka amafaranga, urumva, umwana wanjye agomba kujya ku ishuri, none ndebera. Ahubwo si wagukura tukakunoba. Njyewe mumbabarire, mumbabarire, ndabasabye. Motari, uri Mumbabarire. Ibyangombwa. Motari, uri Tujye kudutesha twubahana, umutwe. tujye twubahana. Uri kudutesha umutwe. Njye mwaranzengereje. Uri kudutesha. Mwaranzengereje, Nagaruka mwaranzengereje. ukwiye kubwira abantu. Mwaranzengereje kabisa. Njye ibintu ntabwo Ubwo si isomo uba uri gutanga ni irihe? Natanze amasomo Ubu menshi. uhagaritse abantu hano ku muhanda, ubu isomo ni irihe uba uri gutanga? Ariko ubundi wakerekana ibyangombwa, hari ikindi tukubajije? Erekana ibyangombwa. Ibyangombwa ndabifite ariko sinabibereka. Byizane. Zana hano iyo moto rero. Ndabifite ariko Uri sinabibereka. kutwangira. Zana. Okay, nimutware iyi moto kwanza. Mota. Mutware, mugende mujye kuyibika. Zana ibyangombwa. Ujye uyigendaho kuko waranzengereje. Irimo amadeni pe, irimo amadeni agera mu 400,000. Ayo madeni niyo Urumva, wishyura. irimo amadeni, ariko amafaranga amaze kuba agera mu 600,000. Nimuyijyane nayo, urumva, uzayihe n'umwana wawe, uzayihe abantu bose ushaka, uzayibahereza, ujye uyigendaho bavuga ati nawe dore ejo bundi ugiye no kujya muri pansiyo, bagiye no kukwirukana mu kazi ka polisi. Nibamara kukwirukana, Se ufite ubugambo urumva, bwinshi. nibamara kukwirukana, Ufite amagambo ndabizi menshi. neza, ujye uyigendaho uvuga ati dore ikintu nakuyemo byibura Ufite muri amagambo polisi. menshi. Nta soni, uzi aho mwahereye buri munsi uza ngo contravention, ngaho ibiki. None mota, ibyo Ubu ugira ngo tukwandikira tuzabeho ntabwo gute? ibyo tukwandikira Ubu ntabwo ugira ari ngo tubeho gute? Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo, ntabwo ari Aho kwa- ahangaha mpagaze ndi mu gipangu. Twe turi Abanyarwanda, gipangu. tuba tugomba kubahereza Ntabwo icyerekezo. naparitse nabi. Aho waparitse ntabwo Naparitse Inyuma neza. ya gate, Ntabwo aho ntabwo ari Ariko se ubundi reka nkubwire. Ikindi umugenzi Oya, reka nkubwire, wazanye afande, yatubwiye afande, afande, samahani, afande, samahani kabisa. Reka nkubwire ijambo rimwe: ari njye nawe, ninde uparitse nabi? Ni wowe. Ni wowe uparitse nabi. Ni wowe. Ni wowe uparitse Ni wowe. nabi. Eh? Ni wowe. Reba ahantu uri ahangaha, polisi ubundi ikwiye kuhagera. Ni uko bibangamye. Nuko bibangamye gute? Birabangamye. Ni wowe uparitse nabi, nkubwize Birabangamye. ukuri, sinkubeshye. Umugenzi wazanye, ahantu wamuzanye, yatubwiye ko atariho. Atariho gute se? Yatubwiye None ko kuki atariho. yagiye? Kuki yagiye? Zana ibyangombwa byawe. Nta byangombwa Ntabwo njyewe ndi buguhe. Okay. Ntabwo bishoboka, ndakubwiza ukuri. Ndabazi, ndabamenyereye. Amafaranga yanyu mumaze kurya ni menshi, ntabwo nabemerera. Kwanza ndanabatanga, kanze kwanza mpamagare. Mpamagare, reka, oya. Hamagara. Oya, Hamagara. reka mpamagare. Duhamagarire. Umva, Duhamagarire mfite inzego afande mukuru. Duhamagarire. Mfite afande mukuru, yarambwiye ati ngo umunsi umwe nzahite mbaripotinga. Reka nze mpite mbaripotinga kano kanya, reka nze mpite mbaripotinga aho mwahereye, ngaho mwahereye. Sha. Ahubwo iyi moto yawe irapakiwe. Va kuri iyi moto. Zana ibyangombwa. Alo, afande. Oh, mumeze gute? Ba bantu nakubwiraga bongeye kumfata, bari kunyaka ruswa. Bari kunyaka amafaranga kandi nta mafaranga mfite. Mbigenze gute koko, afande? Sawa, ndagutegereje, nta kibazo. Abamotari mwarakimaze koko. Cyangwa Mwarakimaze. muba muzi ko tudafite kirengera se? Yego. Dufite abaturengera. Nanjye sindi buhaguruke hano, sindi buve Ba hano. bandi bajya- Kandi mwebwe ni mwebwe aho mwari mushaka kunjyana, nimwe muri buhage, nimwe muri buhage. Hari Ndakubwiza ukwatse ukuri. amafaranga. Ngo iki? Twakubwiye zana ibyangombwa byawe. Nafashe record, I'm sorry, ndaje mpite nyimwumvisha. Zana ibyangombwa Urumva? byawe. Ako se Uriya muntu muri kureba hariya ni Zana telefone ari ibyangombwa. gukameresha, urumva, Zana ibyangombwa. yabifashe byose, uburyo mwanyakaga amafaranga, ibintu byose. Yego. Umva, mugomba kujya mu rukiko, ni imyaka 5, 5 kandi murayikora. Ntabwo urugero. Soni. Ako se kuruhanya. Aho mwahereye Ntabwo urukiko. jemu ariko mugira ngo umuntu ntazabeho, mugira ngo umuntu gusa ajye yirirwa bakorera, akorera mwebwe. Njye nkorera mwebwe se ko nkorera abana banjye? Soni. Kukwaka ibyangombwa nibyo bivamo Njye amafaranga. nkorera abana banjye. Amafaranga nabahaye arahagije. Nta yandi, narahiye ko n'andi mafaranga nzabaha, urumva, ayo mwariye arahagije. Ayo wariye amafaranga ya ruswa, ngewe aya leta ngomba kuyatanga, ntegetswe no kuyatanga kuko niyo ndangagaciro. Motari. Ariko ayo mwege mushaka yo ku giti cyanyu, Motari, gabanya. urumva, Gabanya. buri munsi ukambwira ati ngo ngaho nta ribi, ndakubabariye, ngo nubwo itara ry'inyuma ryapfuye, ngo ndakubabariye, ngo ye ngo umpereze aho ngaho ngo 200,000. Ibaze, 200,000, itara se rigura angahe? Gabanya. Aho Kuva nanakora mwamereye kano kazi. Ni ubwa mbere muhuye n'umumotari w'itiku. Uzana ibyangombwa byawe. Ntabyo mbaha. Afande mukuru araje. Reka tumutegereze. Kandi naza Tumutegereze. ibintu muri buhure nabyo. Yego. Mutegereze. Ahubwo ibyo uri buhure nabyo. Yego rwose, igihe cyose iyo amafoto si wayafashe, sawa, kwanza ndanayashyira no kuri YouTube kugira ngo abantu babamenye, abantu bamenye ko baburetse. Tugusabye ibyangombwa byawe, ntabwo Wowe unsabye tugusabye ibyangombwa amafaranga. gusa cyangwa unsabye amafaranga? Tugusabye ibyangombwa. Ndakuzi ukuntu nsaba amafaranga. Tugusabye Ufata ibyangombwa byanjye ukabijyana, wamara kubijyana, urumva, ukambwira ngo uzaze kubifata, ngo uzansange ngo muri Simba, ngo tuzahurira ngo inyuma muri Ariko Simba. reka nkuganire. Ni gute umbwira ngo nze Nkuganire. gufata ibyangombwa byanjye muri Simba? Ushobora kuba Kuki utabiripotinga ngo ubishyire kuri polisi? Ubijyane kuri RIB babibike. None ngo ngwiki? Ushobora kuba ufite ikibazo cyo mu mutwe. Sha, nta kibazo, Ushobora ndarwaye mu kuba mutwe. ugifite. Ndarwaye mu mutwe, ndarwaye. Amagambo yose wavuze, hari umuntu wakubajije amafaranga. Njyewe narabarambiwe. Mwebwe ndabazi. Ntabwo ari afande Joyeuse se? We ntabwo ari afa Berize? Ubu mukeka ko nabazi? Erekana ibyangombwa, nta kindi. Mukeka ko nabazi? None nimba utuzi, wakerekana Ndabazi ibyangombwa neza ufite. cyane. Buri munsi mwirwa mungeraho mushaka ngo mbahe amafaranga. Njyewe nararambiwe. Ni akarengane Nararambiwe. kajya kaba muri iki Nararambiwe we. gihugu. Nararambiwe, ntabwo Reka nze nabyemera. nkukuganirize. Nararambiwe. Reka nkuganirize. Oya, oya. Please, Oya, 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 oya. kankuganirize. Reka, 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 reka. Kankuganirize, ufite ikibazo. Ikihe kibazo mfite? Akarengane kajya kaba Ikihe kibazo muri mfite? iki gihugu. Aha. Urumva icyo kintu? Nta muntu wemereye kurenganya undi. Rero ibyo bintu uri kuzana, Ko mwe mundenganya? widuhimbira. Wowe kundenganya. Hari uwabanje kwaka amafaranga? Warayanyatse ejo bundi kandi Oya, narayaguhaye. oya, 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 Naranayaguhaye. oya. None wowe nakwatse ibyangombwa. Aha. Nakwatse Uremera ko ariko ibyangombwa. wanyatse ibyangombwa mbere, ndabiguha, urambwira ati uzaze kubifata Ndakwaka ubisange kuri ibyangombwa. Simba. Gute wambwiye ngo nze mbisange kuri Simba? Okay, ngakuramo kasike yawe. Ntabwo nayikuramo, ntabwo nayikuramo. Urumva Ndabizi wowe inshyi zawe, ugera naho unankubita ngo inshyi, nta n'isoni. Motari, kuramo. Hafi, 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 Kuramo, hafi, motari, dance, kuramo. Dance, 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 Mbese ubu dance. turabigeza. Ntabwo uva aha. Dance. Ntabwo mva hano afande mukuru ataje. Natwe ntituva. Afande mukuru Natwe naza, ntituva ahangaha. naza rwose ndava ahangaha. Ushaka kudushyiraho risike Jewe yuko twariye nshaka ruswa yawe. nuko afande mukubwa Reka niwe rero. negereje, namuhamagaye araje arabankiza. Aho nimwahereye, ibimenyetso ndabifite, singaye ama message. Ama message ndayafite nakohereje na nimero ikubaruyeho, n'iryo kosa Ufite wakoze. ikibazo. Iyo iza kuba itakubaruyeho, Ufite ikibazo. nta kimenyetso nari kuba Ufite mfite, ikibazo. ariko nimero ikubaruyeho. Wagira ngo uri kuri YouTube. Ariko rwose ndaje mbishyireho. Byerekane, byerekane. Umva bimfatire sha. Byerekane, pfukama hasi. Ubona ibintu wari wigize. Afande, samahani afande. Pfukama Samahani hasi. kabisa, samahani, samahani. Amagambo yose wavuze ngo bari kurikodinga, ngo ibiki n'ibiki, ubeshyera Samahani, abantu. afande, samahani kabisa. Pfukama hasi twumvikane, pfukama hasi. Ibyo wari urimo urasobanura ngo ibiki n'ibiki, ongera ubisobanure ko wari uri kubeshya ngo Afande. turya ruswa twebwe. Afande, nsabye imbabazi kabisa, nsabye imbabazi. Gusa nyine njye mfite abapolisi bagiye banzengereza benshi. Ubwo hanyuma ukabishyira kuri twebwe. Ntabwo numvaga ngiye barimo ndi kuvugisha, nari nibeshye tu. Ahubwo ubu ntiwanyweye n'ubumuntu. Oya, nta rumogi nanyweye, ntarwo Usa nanyweye. nk'uwarunyweye. Oya, ntabwo njya nywa urumogi. Ndi kubona usa nk'uwarunyweye. Ntabwo njya nywa Umuntu urumogi. wibeshya gute? Wibeshya ku bantu gute? Mba nibeshye tu. Nese we ntiwakibeshya afande? Afande, samahani kabisa. Ngo ufite ngo amazina ngo yacu, ngo tugira gutya, ngo ukaduha Njye nari nzi ko hari uwanzengereje buri munsi, yirirwa nsaba ruswa, yirirwa nsaba ruswa. Hanyuma bigende gute? Ebana, nimushyiremo imiyaga kabisa. Dushyiremo imiyaga kuki wowe utadushyiremo imiyaga? Imiyaga nayishyizemo. Twese turi Afande, abantu. imiyaga nayishyizemo kabisa. Twese turi abantu. Imiyaga nayishyizemo, nayishyizemo. Hakana yuko ibyo bintu wavugaga ngo bari kukurikodinga, ngo ibiki n'ibiki, ese bari kukurikodinga baracyaharira? Baracyahari. Babwire. Baracyahari kabisa. Basobanurire, basobanurire. Nabasobanuriye, nabasobanuriye. Sobanura uvuge Afande, yuko afande, njyewe ibyangombwa byawe birihe kwanza? Afande, ibyangombwa nabisize Turacyabigusaba. mu rugo, nabisize mu rugo. Kuki utwara moto nta byangombwa ugenda? Kandi nabisize mu rugo. Ntabwo byemewe gutwara moto, ikinyabiziga, Ntabyo nta ufite. byangombwa Vuga yuko ujyana. Yewe, utabifite. tujyane mu rugo mbibere. Vuga yuko utabifite. Ndabifite, nuko biri mu Hamagara rugo. umugore wawe bizane. Madamu yagiye isafari. Ehe. Urumva akavuyo afite. Uraharaye. Madamu yagiye Urumva ukuntu ari isafari. kubeshya. Ni ukuri. Uri urabeshya abantu bakuru. Madamu yagiye isafari. Yezu Nisika ariko yigiye. yambwiye, yarambwiye ngo njyewe ndagiye, ngiye isafari, ningaruka Hamagara, nta nzakubwira. mukozi mufite? Hamagara Nta umwana. mukozi. Nareba. Nawe. Hamagara Nawe. umwana bizane. Uwuhe mwana se? Nawe ko ari ku ishuri, urajya njye kumukura ku ishuri? Ahubwo ngo ibimogi. Ngiye gukura umwana wanjye ku Ibimogi. ishuri. Urabinywa, urabinywa, kuki utari kwigaragaza? Ntabwo nabinywa, ntabwo nabinywa. Ngaragaza iki? Ngaragaza iki? Usa Fanta? nk'ubinywa. Ntabwo nabinywa. Ni Fanta? ukuri usa nk'ubinywa. Ntabwo njye nshobora kunywa ibimogi. Munjyane muri forensic laboratory bampime, barebe niba hari ibindimo. Ubu byaroroshye, bapima inkari zonyine. Aha. Ndumva unabizi kuko ndumva babigupima buri Oya, ubwo njye nuko mba twabimenye. mbizi nyine ko hari abo bagiye bapima nkabyumva, nkabafata ku mavuta n'abande mba mbizi. Ariko ntabwo uzongera kugira ibintu by'amagambo menshi. Njye ni munsayidire dore. Tugusayidire gute? Umva, nimumfashe. Tugufashe Nimumfashe gute? afande. Umwana wanjye ari ku ishuri, nashaka guhita njyanyura mu genzi kugira ngo ndebe ko yabona icyo Twari tugize kurya. ngo ni Ndebe ko yabona icyo kurya, noneho nindangiza njye kureba umwana wanjye ubu ari ku ishuri. Mwamfashije koko mugashyiramo imiyaga afande. None se twebwe imiyaga wadushyiriyemo? Imiyaga nayishyizemo Ntayo afande. wasize. Imiyaga nayishyizemo. Ntayo wasize, mujya Ntako kutubeshya. nagize, ntako Afande nagize. wawe Njyewe nari nzi ko ari Afande warenga kurengana. Afande wanjye nyine araza kuza byanze bikunze, nubwo yatinze kuza ariko araza kuza. Dore za message wavugaga z'uko tukwaka amafaranga. Ntazo mfite, ntababeshyaga. Sawa. Wari uri kugira ngo se kutubeshyera, wari uri kugira ngo Nyine kugira ngo bigende mundeke ngende kuko nifitiye ibibazo byinshi Tukureka byandenze. kubera ikinyoma. Nifitiye ibibazo byinshi Twe ntabwo byandenze. Twe Umwana wanjye ari ku ntabwo ishuri, dukorera ikinyoma. bari kunyaka mu minerivare, iyi mihanda nayo yanyereye, ubwo ngubwo urabona bitagoye koko. Ni iki wari ushatse Wambabariye. kugaragaza? Nta kintu nagaragaza iki koko? Buriya bariya abantu bari bateraniye hariya baje Afande, afande. ngo kureba abantu ngo Samana, afande afande. ngo ari kurenganya Samahani abantu. afande, samahani kabisa, nisaidie kabisa afande. Ntabwo nari mbizi kabisa. Ntabwo wari ubizi. Ni ukuri afande. Ariko Shyiramo urabyemera imiyaga. yuko Shyiramo imiyaga, igihugu turimo ndagusabye. Kitajya kirenganya. Ndabyemera, iki gihugu ndagikunda cyane. Ntabwo Ni kijya igihugu kirenganya. cyambyaye, ni umva ni mu rugo. Ikiremwamuntu. Ababyeyi banjye bose ni Abanyarwanda, nanjye ndi Umunyarwanda, twese turi Kuki Abanyarwanda. wari uri Urumva? gushaka kwihinduriza? Ntabwo ari ukwihinduriza Ni afande. ukwihinduriza. Afande, ntabwo ari Ntukajye ukwihinduriza kabisa. Ntukajye ukora ikintu cyerekeranye n'Umunyarwanda bakajya. Afande ariko uwo mupolisi arahari, nzamubereka namwe Ntawe uhari. tuzamubona. Niwo mu Kuko afande mukuru n'ibyangombwa ntabwo narabimubwiye, ndabifite biri mu rugo. Okay. Reka tukubabarire. Mumbabarire Tukubabarire kabisa. ugende uzana ibyangombwa. Mumbabarire kabisa afande. Moto urayisiga hano. Moto muyijyane mu Urayisiga hano. bizibiti, njye nzayizanye ikuzemo Moto nta kibazo. urayisiga hano. Njye nimuyijyane rwose ko nakosheje, muyijyane ntarebe n'ubu nifite ibibazo, ubwo byikubye inshuro 300, nta kundi n'ubundi ni hahandi. Tuguhe moto yawe. Reka Jya ngende kuzana mbizane, ibyangombwa. reka ngende mbizane afande. Jya kuzana ibyangombwa byawe. Ngani mu nkuru rino pingu. Bari kuyoba. Genda. Genda tuguha uburenganzira. Asante afande. Umubyeyi ari hirya.